Hey guys, ndabasuje, meze gute? Aka ni ka kanya twiga gutega igitambaro kuri Fofo TV Show. Rero saba wowe utarakora subscribe, kora subscribe, mukore share, like na comment kugira ngo tuzajye tubana ku biganiro by'ubwenge tugira hano kuri Fofo TV Show. Nababwiye ko nituzajya tumara gutega igitenge cyangwa igitambaro tuzajya dusoma comment, nawe wandika muri comment kugira ngo igitekerezo cyawe uduha nzagisome, nibiba ngombwa ko nkisubiza nkisubize, nimba ari intego wansabye cyangwa ukenyera mbigukorere muri iyo video wansabye. Sibyo chérie? Bikore. Nizere ko mumeze neza. Mbwira n'utameze neza, komera. Uyu munsi ushobora kuba utameze neza, ariko ejo bundi ukamera neza. Tuza. Nje kubereka rero uko watega igitambaro. Ndabibereka mu buryo bubiri bwiza cyane wategamo kandi bikaba byihuse bitakugoye. Sibyo nshuti yanjye? Okay. Fata kino gitambaro ukumpagazi, sa nkuhinaho gato be. Ndabereka intege ebyiri muri ko, kubera ko gutega udutambaro tuba tworoshe pe. Sinaberetse uko uzifashe uzirikira munsi y'iki ngiki usigaje, sibyo? Fata hano, fata aha ngaha, sibyo? Fata aha, nurangiza uhite uzengurukiriza aha aha, nurangiza uhite ucishamo hano aho wasize. Reba inyuma ukuntu hameze, mba nafungiye kuri ka gatambaro kandi nguko tundadutebeza. Aka ngaka nurangiza uhita ugafata si nk'ukazana aha, ko hano si nk'umanura n'aha, numara kukazana ukigize gutya imbere, hano hasi nk'ahazamukamo n'aha, nurangiza ugatongera uzane kuri aka ko hejuru ukazunguze. Iyi ntego nkweretse abantu muyishaka, nashyizemo igikarito, mumbwire nzaze naho niba washyizemo ikarito ikaba noneho iyi ntego ihagaze. Ubwo abantu mubishatse mubikeneye mumbwire nzatege nabashyiriyemo ikarito. Urabona bitewe n'ahantu ugiye, uramutse ugiye wateze gutya hari ikibazo kirimo gatoya, sibyo? Katari gato cyane ku buryo bisa nk'ibisumbana. Reka rero nkwereke indi modeli ya kabiri. Oh my God, wayatega muri aka gatambaro kandi ari agatoya. Ubanza nashonje we, mumbwire njye kurya. Ubanza nashonje ukagifata gutya, kiriya cyari kibaye kinini. Yewe yewe, arumva noneho warangiza kugifata ukagikaraga. Nabwiye nkajya kurya ubusinzara koko. Guys, reka mbanze nsoze iyi video nanjye sinkakabe. Okay, uburyo bworoshye cyane cyane nawe watega. Urabona ko nta bintu birenze pe nkoze, uretse kuba nkaraze iki gitambaro. Shana, ndahita mbereka ahubwo n'ubundi buryo ukigikaraze wahita ukigenza, sibyo chérie? Ega ntakiza ntazabereka. Bimeze gute? Urabona iyi moderi imeze gutya, Aho washaka kujya utahajya, Wahajya. Aka ngaka umakinga sure ko gatebeyemo neza, uri kubibona? Noneho ushaka ntarayica iyi moderi, ntarica iyi moderi, ushaka ukora gutya, aka ngaka kiviringuye gutya, noneho ugahita utebereza aha ngaha inyuma, okay. Ukaba wagira gutya moderi yawe. Singiye kugira ibindi bintu byinshi nerekana rwose, ndengeje hanyuma y'iyi naba nkabije nanjye, kuko iyi moderi ndabona iryoshye pe, sibyo? Wandika muri comment, ari iya mbere ni iya kabiri, inziza ni iyihe? Mumbwira abashurega ko comment zanyu zintera imbaraga, zintera imbaraga. Ngiye gusoma rero kuri video yo guteka nari nashyizeho, ese ko mutayirebye? Ntabwo mwayikunze? Hariho comment 9, imaze kurebwa n'abantu 300. N'aba 300 ndabashimiye rwose mwayirebye. Mujye mwandika comment, nzajya nzisoma. Elina Mbabazi yaragize ati "Courage", thank you. Ikunda Bayo Eric yaravuze "Courage, courage babyeyi", thank you. Muri ab'agaciro bantu muduha courage, Imana yo mu ijuru ijye ibaha umugisha. Undi aravuga nuko mwariye ako gatukura mwenyine. Twarakariye chérie, uzi ukuntu kari karyoshye? Nawe uzaze tuguhe. Uwitwa Gasana yaravuze "Abashu mwanyigisha guteka ibihaza". Gasa, ukunda ibihaza? Hey! Nanjye narabasubije ati "Murakoze cyane, murakoze cyane". Ndangije ndabasubiza ati "Ubutaha uzaze dusangire". Okay. Ubwo rero murumva ko mpari ku bwanyu rwose, mwarakoze. Izo nizo comment zagaragaye muri ino video yo guteka. Imana yo mu ijuru rero ibaha umugisha. Abantu mukurikirana Fofo TV Show, muraba agaciro. Nta wundi mwanya nzajya mfata wo gusoma comment, no nzajya nzisomera aha kuri buri video ngiye gushyiraho, nshireho comment mwagiye mushyiraho izo ku biganiro by'ubushize, niho nzajya nzisubiriza. Nawe wandika message yawe. Dore iyi ngiyi ni yayindi yo guteka twari turiho. Nawe andika message yawe kugira ngo njye mbasha kugusubiza. Nimba hari ikibazo wibaza, mbaza, ndahari kuko mpari ku bwanyu. Ndabashimiye rero. Saba wowe utarakora subscribe, kora subscribe, mukoreshe like na comment kugira ngo tuzajye tubana no mu bindi biganiro by'ubwenge tugira aha ngaha kuri Fofo TV Show. Ndabashimiye rero, mugire ibihe byiza.